Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Ni Bosco ndagarutse kuri The Book TV. Turi mu kiganiro kijyanye n'imiryango y'ibanga. Nk'uko nabijeje, turi muri cya gitabo cyitwa Les Sociétés Secrètes, imiryango y'ibanga yayoboye isi cyangwa iyoboye isi n'imihango y'umwijima yagiye iyiturukamo. Ni igitabo cyanditswe na Larousse kiyoborwa n'umugabo witwa Jean-François Signier. Uyu munsi rero tujye kuvuga ku muryango w'ibanga witwa Les Assassins. Umuryango w'ibanga witwa Les Assassins cyangwa abicanyi, abandi bafite bakunda kwita intumwa z'urupfu. Umuryango w'ibanga witwa Les Assassins cyangwa abicanyi, abandi bakunda kwita intumwa z'urupfu. Mu kanya twawo twasenze, twabwiye Imana ngo ibane natwe. Nari nabijeje ko nindangiza ikiganiro cya mbere ndi kucya prodinga nkore icyo kiganiro cya kabiri. Ni ikiganiro nari nabijeje impamvu ndi kugenda mpera kuri iyi miryango mutari muzi. Ndamura kwibaza ese kuki utagenda ngo ugere ku baroze kuruwa, kutagenda ngo ugere ku ba framaso, kutagenda ngo ugere ku ba kabariste, kutagenda ngo ugere ku babandi dusanzwe tuzi ba Illuminati, kutabageraho uzabageraho ryari? Nzabageraho namaze guca muri utu turyango duto duto twagiye dusuzugura, abantu bagiye basuzugura bagira ngo ni uturyango tworoshye, ariko twaragiye dutanga umurage ukomeye ugiye kwereka isi muri iki gihe. Aba bantu rero bitwa Les Assassins cyangwa se abicanyi, cyangwa bamwe bakunda kwita intumwa z'urupfu, babayeho mu kinyejana cy'umunani, barakomeza babaho bageza mu kinyejana cya cumi na kabiri, ariko ubungubu ntabwo bakiriho, ahubwo bafite abuzukuru n'abuzukuruza babo. Bagiye basiga imihango, bagiye bakoraga n'uburyo bagendaga baforuma abantu babinjiyemo kugira ngo babashe gukora akazi neza. Ntabwo Les Assassins babise Les Assassins kubera ko ari izina risanzwe, ni abicanyi nyine bakoraga uyu murimo wo kwicana, kandi kwicana yari nka rituwere. Rituwere ni nk'umuhango umuntu akora asa nkaho ari guhimbaza Imana, cyangwa se ari guhimbaza Imana nk'uko umuntu ajya mu misa akarya ukaristiya, nk'uko ujya mu gusenga ukabanza ugapfukama ukihana. Nabo mu rituwere bakoraga ni ukwicana, ariko bakica nyine aho batumweho. Mu kinyejana cy'umunani, umwanditsi witwa Marco Polo yazengurutse igice cy'uburasirazuba bw'isi agera no mu Bushinwa. Ageze mu Bushinwa aragaruka yandika igitabo yise Le Livre des Merveilles du Monde, igitabo cy'ibyiza cyangwa se ibyiza cyane byo mu isi. Sinzi ni mu munsi ibyo bita Les Sept Merveilles du Monde. Muri Les Sept Merveilles du Monde harimo le pyramide d'Egypte, mitemere birazira pyramide zo muri Egiputa, harimo ibintu byinshi cyane, le jardin de suspendi de Babylone n'ibindi byinshi. Uyu we yagarutse yandika igitabo cyitwa Le Livre des Merveilles du Monde, igitabo cy'ibyiza by'isi. Yavuze mbere inkuru yatangaje abantu, inkuru y'uko yahuye n'abantu cyangwa se yumvise abantu muri kari agace ko muri Aziya, cyane cyane mu gace ka Iraq na Siriya, bitwa Les Assassins. Wari umuryango w'ibanga ukomeye cyane bita Les Assassins cyangwa abicanyi, cyangwa abantu bamwe bitaga intumwa z'urupfu. Mu kubasobanura Marco Polo yaravuze ngo bari abicanyi batwawe n'umwuka wo gufana. Ntabwo bicanaga gusa, birumvikana bari baranibaga, ariko baricanaga, ariko baratwawe n'umwuka wo gufana. Ibyo abo yise mu Gifaransa les criminels fanatiques. Bari abicanyi, bari baratwawe n'umwuka wo gufana. Bari baraguye baragiye batura mu bihome, bari baragiye batura mu bihome byo mu bihonamanga, kwa kundi mu bihugu byo muri Iraq na Aziya. Hari ahantu ujya kubona ukabona nta butaka buhari, hameze nk'ubutayu, ariko hari ibintu by'ibifortresse byo hejuru biri mu misozi. Niyo bagiye batura, babanza gutura muri ibyo bifortresse, ibyo bihome by'ibihonamanga byo muri Siriya. Bakaba bari baritangiye
umubiri wabo n'ubugingo bwabo kumvira umushefu wabo bitaga le vieux de la montagne cyangwa umusaza wo mu musozi wo ku musozi le vieux de la montagne ntabwo ari umudayimoni yari umuntu usanzwe ariko wadutse nimwe myuka y'abadayimoni ikomeye yo kushakisha abo abantu akoresha muri uwo muryango w'ibanga witwa les assassins ni umuryango ushamikiye ku Bisilamu ntabwo nshaka kwinjiramo cyane ngo ngiye nevuge ngo wavutse iki kidiki ngo ubyarwa n'abangaba si cyo cy'ingenzi cyane umuntu yabicukumbura akabyinjiramo ariko si cyo cy'ingenzi cyane ndashaka kubereka umurage uwo muryango witwa les assassins wasize nimwumva kino kiganiro neza iki kiganiro n'ucyumva neza urabasha gusobanukirwa bimwe abantu twajyaga twibaza ukabona umuntu ni umwicanyi ruharwa wicana nta mbebya nta kuvuga ubunage nta tagira umutima w'inkomanga ngira ngo mwabonye inkuru y'igiherutse kuzenguruka kuri ku mbuga nkoranyamaga mbaga y'umuhungu w'inzobe witwa Kazungu kumureba mu maso kumureba uko ameze ntushobora kumenya ko ari umwicanyi ni umuntu ubona usanzwe nta kintu kidasanzwe kimuriho ariko twabibonye n'ubutacamanza bwarabyerekanye nawe arabyivugira ko ari umwicanyi ruharwa n'abantu yishe barabavuga biriya bintu abantu bagiye babyibaza bati umuntu nkuriya agera ku rwego rwo kwicana kuriya gute niwumva iki kiganiro urasobanukirwa uko uyu mwuka w'ubwicanyi n'uko satani agenda akoresha abakozi be kugira ngo baforume abicanyi babahereye mu bana ni abantu bari baritangiye umubiri n'ubugingo bwabo kumvira uyu musaza wo ku musozi bita le vieux de la montagne ariwe chef wa yabacaguraga gute cyangwa se yabarukwitaga gute rero yajyaga kubashaka ari utwana tw'udusore tw'ingimbi dushabutse agashaka utwana dushabutse kandi tudatinya kandi tutazi urabizi abayisilamu kugira ngo umwana w'umusore atangire kujya kwinjira mu by'ubusambanyi kuko abayisilamu ntabwo bakunda gusambana cyane batangira gusambana ariko bamaze kuba bakuru bashaka nabo abagore benshi rero kugira ngo umwana w'umusore abone umuntu asambanya byabaga bikomeye birakomeye mu isilamu kuko umwana w'umukobwa nawe agomba kwirinda akaba ari isugi utwo twana rero tw'udusore twabaga tutazi ibyo gusambana tutarigeze tubimenya tutafite aho duhurira nabyo ariko twambaye imibiri nk'uko abandi bana n'ubundi b'ingimbi baba bameze akatujyana ahantu hihishe muri ibyo bihanamanga aho yari atuye aho bitaga aho yari yarise le jardin du paradis ni ukuvuga ngo yari yarahise uturima cyangwa ubusitani bwa paradizo yahagera yatuhageza tukahasanga hari abakobwa bakiri bato hari abagore hari abakuze abagore mbese b'ingeri zose barahari tugasanga hari ibiyobyabwenge agogo murabizi ko ubundi abayisilamu batanywa ibiyobyabwenge ariko babaga bahasanga ibiyobyabwenge agogo ibiyobyabwenge bikomeye byinshi cyane cyane ikiyobyabwenge cyahabaga ngo ni ikiyobyabwenge cyitwaga ashisha cyari ikiyobyabwenge bakora mu mizi y'urumogi mu mazi bakamura mu mizi y'urumogi bakavanga n'indabo z'urumogi bagakora ikiyobyabwenge gikomeye noneho bakagiha umwana utarigeze anywa inzoga kuko ari umuyisilamu utari wanasoma no ku kiyobyabwenge na rimwe barangiza kukimuha icyo kiyobyabwenge barangiza bakamuzanira umugore noneho umwana nyine akatangira kugerageza bwa mbere uwo mugabo yari afite umwuka w'umwijima ukomeye cyane yabaga ari ibintu yari yarigishijwe na satani agacunga umwana atangiye kugerageza umuntu nyine ari kubyumva ibyo uko biba bimeze yabona atangiye gutwarwa agahita abamushikuraho umwana bakamushikura bakabatandukanya n'uwo mugore bakabwira umwana bati fata icyuma genda wicuriye bakaba bafite nk'umuntu uri hariya wenda wakoze icyaha runaka muri bo baboshye cyangwa se bashaka kwica bazanye bakabutivi bashaka kwica genda uhita umwica nuzurakomeza nta kibazo turaguha ukomeze urangize umwana agahita agenda na bya bisazi byo mu mutwe by'ibimugi yanyweye n'ukuntu bamushikuye atarangije agahita agenda agatera umuntu inkota
agahera ubwo ngubwo bakamubwira bati ubugingo bwawe ugura butanze igihe cyose tuzatugutuma uzajya ugenda kandi nuzajya wica umuntu si ngombwa kuvuga uzajya uhagarara aho ngaho bakwice nta kibazo uzaba upfuye uri intwari. Uyu mugabo uwo bita Olivier de la Montagne bagiye bakora ibintu biraka byinshi byo kwica abantu bishe abami bica ibikomangoma cyane cyane bagiye bajya kubarwanya muri ziriya kuruwazade z'abakristo n'abayisilamu bica abami bica ibikomangoma bica abakungu abakire bakomeye bafite amazahabu barabayatwara bamera gutyo nyine aforuma nyine icyo uwo muryango w'ibanga wo bitaga les assassins cyangwa se les messagers de la mort cyangwa se aba intumwa z'urupfu bagenda bica gutyo ariko mwumve uburyo batozaga abo bana kandi ntabwo ari ibintu bakoraga rimwe gusa ntabwo ari ibintu bakoraga rimwe gusa ni ibintu bakoraga inshuro nyinshi bakabaha ibyo biyobyabwenge bamara kumusindisha ibiyobyabwenge bakamuha umugore yaba yatangiye kugira icyo akora bakamuvana ataragira aho agera cyangwa atangiye kugira gutwarwa bakamujyana bati genda wicuriye ugaruke abana bakamera nk'abasazi mu mutwe ibaze nawe umwana winjiye ari ingimbi ukuntu nagera ku myaka nka 30 cyangwa 35 ameze ukuntu agera ku myaka 35 ameze. Kino gitabo kivuga yuko kino gitabo turi gusoma kivuga yuko les assassins aribo basekuruza baba terroriste b'ubu ngubu les assassins ababicanyi batagira imbebya batagiraga imbebya batagiraga inkomanga babaga baratotojwe muri ubu buryo nibo basekuruza baba terroriste b'ubu ngubu. Nagira ngo mbabwire ko abasase batangira bari bashamikiye ku bisilamu ubu ngubu rero bavuga ko aribo basekuruza ubu ngubu ariko bagiye bagenda banespira cyangwa se ibitekerezo byabo bimeze gutyo byenspira cyangwa bitangiza abandi babyigana bagatangiza undi muryango umeze gutyo witwa les assassins nk'abahinde batangiye umuryango witwa les assassins bita les tag bandika THUG les tag bakoraga ubwicanyi bagira ngo bahe ikigirwamana cyabo basengaga cyitwa kari cyari ikigirwamana cyo gusenya no kurema. Mwibuke bya bindi Yuval Noah yavugaga ngo tuzabaha amadroge kugira ngo tubagire nk'Imana tuzabaha amadroge kandi ngo bazaba ari abantu bafite imbaraga zo gusenya cyane no kubaka gusenya cyane a grande chere no kubaka. Aba rero nabo babo muri ntuze muri bo mu Buhinde nibo nsimbukiyeho nabo bari bagize inspiration iturutse kuri ibi kuri aba basase bo muri Siriya bo muri kiragiye cyo mu kinyejana cya 18 bo muri Siriya ndetse na Iraq. Twongere tugaruke mwumve uburyo Satani gutoza abantu kwica agafata umwana w'agasore ukiri ingimbi akamujyana akamunywesha ibiyobyabwenge akamuha umugore kandi ngo hari n'igihe babahaga abagore bakuze hari igihe bagendaga bagakabutira na ba nyina aho babavanye bakazana na ba nyina bakamubwira dore mama wawe musambanye bagasambanya na ba nyina babo bamaze kugira ibintu byose bibi bakabakorera kugira ngo babarave mu mutwe babaformate wa mugani wa wundi babaformate babe beaucoup plus dangereux beaucoup plus babe babi cyane kurenza bari kubaformata huko ngo nyine muri kumva inspiration iri aba basase bagiye batanga mwisi. Niyo mpamvu iki gitabo cyavuze ngo uyu muryango w'abasase ni we sekuruza w'abateroriste b'abaterabwoba baba Al-Qaeda baba uriya wo muri ntuze wo muri Nigeria sinibuka ukuntu witwa baba bariya bo muri Mozambique banahandi abateroriste bose aho bari ikintu kibaranga nuko aho bageze iyo bagiye gusahura mu bantu batwara iyo bagiye gufata abantu bunyago batwara abagore ikintu bagiye kubamaza nta kindi ni icyo ngicyo kugira ngo babigishirizeho abana kuba bagome
w'abagome abana babe nk'abasazi bazajye bica nta mbibye. Ibyo mbivugiye iki? Mbivugiye yuko isi dusohoyemo aba bantu b'abaterabwoba bakuru bo mu isi, aba basataniste bayoboye isi, bashaka ko abantu isi izaba kaduruvayo igasigara umusisi. Pasiteri n'umusisi ni ukunda kuvuga ngo igasigara itwarwa n'abantu batagira umutima. Abantu batagira umutima abenshi bazaba barabatojeje gutyo, bazaba barabatojeje gutyo. Ubwo buryo bwo gutoza abana b'abasore gutyo nibwo butanga abicanyi batagira umutima w'inkomanga, batagira imbebya, badatindiganya, ashobora no kuvuga kwica umuntu agahita anahagarara aho ngaho. Nibaze uwica agahongara nkaho bakamwica akagenda, noneho bibaze n'ugenda akica umuntu atihishe, bamumufatiye bakamujyana bakamushyira ahantu bati genda umwice, kandi numara kurangiza akazi uradusanga aha ngaha dukore fete, turaguha abagore ushaka, turaguhuza ibiyobyabwenge urabyemerewe, ibintu byose ushaka urabikora, kandi ubutaha uzongera ukore mission bigende gutyo, kandi tuguhe n'amafaranga. Sinzi niba abantu bashaka n'abagore, ntabwo mbizi, ntabwo ngiye ibyo bintu bisobanukirwe. Niba abantu bafite umutwe, abantu baba baratenze imitwe yabo nk'abatiwe lanseri cyangwa se ari abatiwe lanseri, sinzi niba bashaka n'abagore, sinzi niba babyara abana bakabakunda, ntabwo mbyumva. Ariko impamvu nababwiye uyu muryango w'abasase ariwo bita le messager de la mort, cyangwa se intumwa z'urupfu, nuko mu bihe dusohoyemo nibo satani agiye gukoresha mu koreka isi. Murabona ko abateroristi bamaze kuba benshi mu isi, murabona ko intambara zimaze kuba nyinshi mu isi, kandi ikintu kiba ni ikintu gitangaza abantu. Ntabwo baba bari kurwana mu buryo busanzwe, bafite icyo bita kiriwote idasanzwe, ni ubunyamaswa budasanzwe. Niba bageze ku bagore bakabafata ku ngufu, nta akamufata ku ngufu bakabasimusimbura, naho bakagira bakakora ibintu bibi byinshi ntashobora gusobanura ahangaha. Ibyabaye muri Congo murabizi, ibiba mu bindi bihugu bibamo intambara murabizi, abantu babijyamo ni abantu baba batojejwe muri ubu buryo, bakabatoza kwicana muri ubu buryo, bakabafata n'utwana dutoya bakabanyuza muri izi nzira zose, barangiza bakazavamo abicanyi nka babandi bakazungu, cyangwa se n'abandi, kuko uriya kazungu n'uwagaragaye wasanga hari n'abandi benshi. Kandi si kazungu gusa, mu isi bakazungu ni benshi cyane, muri bihugu byo muri ntuze by'uburengerazuba byo harimo abameze nk'abasazi baba baraciye muri izo nzira zose, bakazibacishamo kugira ngo bazabakoreshe mu bintu bibi bikomeye. Uyu muryango rero w'abasase bavuga ko ari we sekuruza w'abateroristi, nkuko nababwiye ukaba wara espiye undi muryango wita Letage wo mu Buhinde, nawo wicaga abantu bakabica, bavuga ko batamba ibitambo ikimana ikigirwamana kazi cyabo cyo gusenya bita kari. Abasobanukiwe bya psikoloji bavuga yuko kugira ngo imigambi nk'iyi ngiyi yo gutoza abana kwicana igende neza, nuko babibakora nk'aho bari kubigisha ijambo ry'Imana, nk'aho bari kubanyuza mu iyobokamana. Bagomba kubereka ko hari imana runaka bari gusenga, bari kubaha, hari ikigirwamana runaka bari gusenga, bari kubaha, hari umuntu runaka bari gusenga, ariko bagomba kuvenera, bagomba kufana ku buryo bagomba no gutanga n'ubuzima bwabo kugira ngo, cyangwa se bagatanga reputation yabo, cyangwa se n'ubwonko bwabo kamera nk'ubw'abasazi, ariko bakubaha uwo muntu, bakaba bashobora gusenya no kurema, bashobora kwica nta mbibya. Hari umugabo witwa Honoré de Balzac yigeze kuvuga ngo il y a des histoires, yavuze mu gitabo cyitwa Illusion perdue, cyanditswe hagati ya 1837 1843. Aravuga ngo il y a des histoires, hari amateka abiri,
Histoire officielle mantaise qu'on enseigne. L'histoire d'Azum Delphini. Il y a une histoire imwe muri une histoire imwe amateka abeshya bigisha akaba ari amateka atenze neza avugitse neza ashobora no gusinziriza umwana w'uruhinja agasinzira yumva ari ibintu bigenda neza ngo runaka ari intwari ngo bigenda gutya na gutya na gutya na gutya ngo kandi ngo byatangiye gutya ngo na gutya ngo hari koze imeze gutya na bigenze gutya na gutya ikaba ari histoire imose neza nigeze kubabwira Jacques taravuga ati twebwe turabizi ko ombricole histoire n'ubricole histoire turayiremare ma tukagenda duhera guteranya ibintu n'ibindi tugakora histoire uyu mugabo rero yitwa Honoré de Balzac nawe yaravuze ngo il y a des histoires. Histoire officielle mantaise qu'on enseigne, l'histoire Azum Delphini, l'histoire ibeshya bigisha, histoire itenze neza wumva ibintu byose biryoshye kubyumva. Puis l'histoire secrète, où sont les véritables causes des événements. Où les véritables causes des événements sont racontées. Une histoire honteuse, ni ukuvuga ngo histoire nyukuri noneho, iyo ni ya kabiri. Aho impamvu z'ukuri z'ibintu bazerekana ariko zikaba ari ibintu biteye isoni bimbiranyirijeho kubera iki kubera ko abantu bize cyane bagaca muri aya mashuri ari classique nk'iyo twagiye ducamo abenshi bagiye bakora icyo bita lavage de cerveau ntabwo bashobora kumva ko ibi bintu nk'ibi ngibi bishobora kubaho bavuga ati ibi bintu ni konspirasi ibi bita nk'iki gitabo wakiguriye iki biriya bintu by'ubuvuga ni ibiki iyi ni konspirasi ntabwo ibintu byabaho ubwo se umuntu wamutoza gutyo gute byagenda gute bamaze batase kubera iki umuntu nk'uriya uriya mwana wavutse nk'abandi usa kuriya nk'abandi kuki ashobora gufata umuntu w'umukobwa akamubaga yumva cyangwa akabanza akamusambanya yamara kumusambanya kandi bahuje urugwiro banezerewe umukobwa atabizi yamara kumusambanya akamubohera ku ntebe akamubaga yumva akamukuramo inyama akagenda akagurisha nta kibazo kandi ukamureba mu maso ukabona ntabwo ari umuntu umeze nk'urunyamaswa ntabwo ari umuntu umeze gutyo bikakubwira ngo nongo hari abantu bameze gutyo ntabashe kubisobanukirwa ntabashe kumenya ko hari abantu baba barasomye bino bintu bakamenya ukuntu bafata umuntu bakamukurupa mu mutwe bakamushyiramo ibindi bintu cyane cyane bahereye ari umwana bakamuhindura comme monstre abo rero niho bajya kubona akabona ibintu bibituye hejuru badashobora no kubisobanukirwa baragiye bakurikira ya histoire ibyo bita histoire officielle bigishijwe histoire mantaise qu'on enseigne histoire Azum Delphini histoire imo itenze neza iryoshye kuyumva ntibamenye icyo bita histoire secrète yerekana les causes histoire iba amateka y'ibanga yerekana impamvu z'ukuri z'ibintu uko byabaye n'uko byagenze nubwo byabiteye isoni bwose nubwo byabiteye isoni bwose mpamvu turi kugenda dusobanura iby'imiryango y'ibanga no kugira ngo murebe isi dusohoye mu mujye murebe ibintu mubwetse ibintu byaturutse he twebwe nk'abakirisitu cyane cyane abantu bari kwamamaza ubutumwa bwiza tuba tugomba kubyumva tukabisobanukirwa kamenya isi turimo twasohoyemo uko imeze ikintu gitera abantu ubwoba wo guhamya ni iki umuntu ntibamubwiye ngo baramwica kandi akabona koko hari umuntu bagiye bakamufata bakamwica nta mbebya ibyo bintu biba byaraturutse hehe ese kuko birashoboka byaje gute byaje gute birerekeza hehe ninde wo kumara ibyo bintu mu isi kereka Yesu wenyine niwe uzaca intambara zigashira niwe uzaca byose niwe uzarandura abagome bose akabavana mu isi abagome guhera ku batoza abo bana no kuri abo bana no ku n'abakura bagakora ibyo ngibyo byose ibyo tureba tukabona imitwe yacu ikazungera kubera tudashoboye kubyumva turacyakora kuri iki gitabo nta muryango cyangwa se ntabwo ari myinshi izagenda yacaho ariko byibura gusobanukirwa les assassins bibasobanuye bimwe twagendaga twibaza kuri social media y'umuntu uko kuko baba baramutoje gute biba byaragenze gute kugira ngo umuntu amere gutyo agere ko abigisimba gute
ibyo tubona mu ntuze ku mafilime bibintu koko bigenda gute, ibyo twumva muri Boko Haram ne nabageye ni Boko Haram, ibyo Boko Haram ikora ikazi kayafata abana mu ishuri, abana mu ishuri ry'abakobwa ikashorera ryose bose kabatwara, bamwe bakazaza bafite abana, abandi bafite sida barabateye amasida, abandi bakazaza barabashwanyaguye, ibyo biba muri Congo abantu bakafatwa ku ngufu ari miliyoni zirenga, bamwe bakanapfiramo bintu biba ku isi yose by'ubugome biba ku isi yose byagiye bituruka he. Satani nk'uko nababwiye mu bihe bya mbere niho yateye pepiniyeri y'ubugome bwose buzakorerwa ku isi, arayuhira rwose bimwe bimwe abantu nk'abangaba bareza sase ntibakibaho, ntabwo bakibaho, ariko ibitekerezo byabo nuko bakora ibintu n'ukuntu byagiye bireyisisa, abantu bazi kubireba bashaka kubikoresha muri ibi bihe bagiye kubireba barabisoma birengagiza bya bindi batubwira ngo histoire azum delphine histoire ko nasenye, barabirenga baragenda barabisoma bati ibi ngibi byadufasha gukora akazi nk'ako dushaka ko abana abantu bacu bakora, hanyuma barangiza bakabikora. Izi dusohoyemo rero niyo uko imeze, ibintu bya dusohoyemo nuko bimeze, ibyo dusohoyemo byose by'ubugome bwo mu isi n'ubuyobe n'imihango y'umwijima, ibyo byose Satani yabikoreye pepiniyeri kuva kera, ni ibintu bitarenga n'ikinyejana cy'icumi, ibintu bitarenga n'ikinyejana cy'icumi byose yagiye abisetinga neza, bya bimwe byabona bikabije, ibyo abona bikabije abantu batangiye kubivumbura akabivanaho, nk'abareza sase bo mu Buhinde, abongereza nibo barwanije bamwe barabafata barabamanika bagira gute, reza sase bo mu Buhinde bavanwa baragenda, abo mu bayisilamu nabo bagiye babafata bakabafata bakabica nabi bakaba bikarangira, ariko wa mugambi n'ukuntu bagendaga babikora, ukuntu byareshe gute, ariko ibyo bintu byareshe gute, babikoze gute, hey, baragendaga bagafata abana bakabazana bakaba abahungu bakabazana bakabakoresha ibi ngibi n'ibi n'ibi bakabakora ibyo bita endoctrinement, bakaboza mu mutwe bakabashyiramo ibindi bintu bakaba babikurenza uko bashaka ko baba babi, eh, ariko si ibyo bintu ntabwo byadufasha mu mugambi natwe dufite wo gusema tereri mu isi, byadufasha bari abantu ze ba yuvari no hari bakavuga ati se ntago ibyo bintu byadufasha mugambi wo gusoma tereri mwisi cyangwa gusema kubiba iterabwoba mwisi, wa mwami wacu akazaza abantu bamukeneye bakamupfukamira, byadufasha. Bizagenda gute? Tuzabatera droge babe nk'abasinzi nk'abasazi biyice bagire gute? Niyo mpamvu wumva noneho n'ubusambanyi, nongere mbigarukeho, ubusambanyi bwamaze kugera no mu bana batoya, ubusambanyi bwamaze kugera mu bana batoya, bari kubwira abana batoya ngo nta kibazo ushobora gusambana ufite imyaka 12, ushobora kuba ufite umwana w'imyaka 10, umukobwa w'imyaka 10 n'umuhungu w'imyaka 12, abase bajye babareka bagende mu cyumba bikorera ibyo bashaka, umwana agatangira gupayuka mu mutwe akiri mutoya, abana batoya batangiye kubigisha, impinja batangiye kubigisha uko basambana, umwana agatangira gupayuka mu mutwe, ibiyobyabwenge barabitanze kuko agogo, abana batoya batangiye kubya kubigeraho. Ejo bundi nahoze ndeba umugabo ari kurira, mumbabarire ikindi kiganiro cyagomba kuba kirekire, ariko byibura ndi kugenda mbereka isi dusohoyemo n'ukuntu biba byarazamutse. Umugabo w'umuzungu ari kurira, umwana we w'umuhungu w'imyaka 15 muri secondaire yaragiye agura ibinini arabizana, cyari ibinini ngo n'abandi bana bese kugira ngo bajye muri ntuze muri ecstasy, bumve bameze nk'abasinze bameze neza baryame neza basinzirwa, ni kadroge karimo gakeya, agura ibinini ataza arabizana arabinywa, arangije bagiye kureba mu buriri mu gitondo basanga yapfuye. Umugabo ari kuvuga ati rwose umwana wanjye sinamurenganya, nanjye niko nari meze, nanjye nagerageje ibintu byinshi cyane, nakoze amadoroge namwe amadoroge, nimwumve isi dusohoyemo, isi yemerera umwana w'umuhungu ufite imyaka 12 gusambanya umwana w'umukobwa ufite imyaka 10, kandi bakabihesha umugisha ngo ni agacutike. Ishimire umwana w'umuhungu w'imyaka 15 kugenda akagura ibinini ngo asinzire ngo amere nk'abandi bana ngo yumve ngo ameze neza ngo nta kibazo, akagenda akabinywa agapfa. Ishimire gufata umwana bakamuha imbunda ati genda wice umwana, akagenda bakamufata bakamuvana mu muryango we, bakagenda bakamuha imbunda umwana w'imyaka 14 batitangira wice.
tangira wice rasaba bana rasaba kurugira gute umwana se kera ko bavuga ngo abantu bazajya bava ku rugamba ngo bawintegre umwana bamwintegra gute muri societe amwete umwana atangiye kwica nafite imyaka 14 umwana baberetse babwiye ngo fatura umugore ku ngufu agafata umugore ungana na nyina ku ngufu afite imyaka 14 bakamubakanawe bakamuvanaho bati ngaho nta nibushaka ko gukomeza genda wice nuri yatugwaye imisiyo nugaruka none turaguha abakobwa batatu turaguha abagore batatu ese utekereza yuko ese dusohemo ni kuri imeze nyine nuko imeze turi kugendera tugenda duserura ibintu byose kugira ngo murebe aho byagiye bituka pepiniyeri yabyo y'ubugome n'ubu nibizira byo mwisi satani yayiteye imbere bimwe yagenda byizimiriza ko bimaze gukabya amaze kubizimya byongera kubigarura mu wundi buryo mu kurangiza kino kiganiro reka mbashimire imana y'amahoro ibampere umugisha ntabwo mba naje hano kugira ngo mace umugongo mba naje hano kugira ngo mbangishe isi dusohoyemo mbakumbuze ijuru kandi babwire ngo turushaho gusenga tuzi icyo cyo dusengera dukanura amaso two gusenga dusinzira hari umuntu ugeze kuba ati giye sinya senga sinzira ndagomba gusenga nkanuye nkamenye icyo dusengera icyo ari cyo izi ntambara zadutse muri Region de Gararak ibintu bizazisasiga muzamubireba bizaba ari ibintu bibi cyane reka dusenge Imana turagushimye ko n'iki kiganiro giciyeho kikaba kirangiye ntago tugaba tugamije gutera isi ubwoba cyo dushaka no kwerekana ubugome bwa satani dusohoyemo kandi umuririmbyi yaravuze ngo kuko ingabo za satani zirakomeye ngo tudagufite umwami Yesu ngo zatuhindura natwe turagufite nk'Imana yacu kandi turakwizera kuzabana natwe nubwo ubugome bugwiriye mwisi ariko niwe buhungiro bwacu niwe duhungira ku manywa na nijoro uri umufasha utagikora kuboneka mu byago no mu makuba muri ibi bihe bya nyuma tugutegereje turindira abana bacu turindira imiryango yacu turindira inshuti zacu turashaka kuzakubona nubwo bwose tugiye guca mu isi ikomeye cyane ariko turashaka kuzakubona dutsinze urugamba ushimwe kuri Imana yumva tubisabye mu izina rya Yesu Kristo amen.